Ichi nari ntegereje kugira ngo mbagezeho transfer updates muri equipe ya Apple Football Club murabimenyere ni sports reporter a media news kabisa akabari sports news za kano kanya nama breaking gusari nkure byiri zitari breaking muraza kunyangana akazi kava ikenje cyane gusa namwe nako nabaterana gusambaza ni indi bang after bang muri equipe ya Apple Football Club bakamaze kuba batangaza indi star signings kuri equipe ya Apple Football Club Rebecca Absa ikipe kabiri mu bintu bishyayo gatano kuri gatano gusandaza no gutajenga kuri gapapu byavugwa ko ishoboka ndetse na nubu agabari yo mpamvu ibyo ngiye kukubwira bitaraba kuri aba bakinnyi babiri byari byavuzwe ko nabo baza gusinyira ikipe ya Apple Football Club kabisa wicyo usabwa no kuba uri kumwe nange ndagusaba ikintu kimwe cyonyine no gukora subscribe ukamereza share kugira ngo ibintu byose bigende mu buryo ugasabwa kuba uri hano kugira ngo turangizanye ikiganiro muri aka kanya ni ndabizi nago byakugezo n'ubwa mbere ndetse ni amakuru amaze kuba breaking ya Noah nuko uwitwa Dani Ikumana kawe amaze kuba training nyamukandagira kabisa ku buryo ibintu birushaho kugenda abigenda neza kabisa ku buryo ibintu birushaho kugenda bijya mu buryo ni nako kandi ku masaha ya masatanu ku munsi twatambutse byari saa tanu ngira ngo n'iminota mike cyane nibwo Apple Football Club yamaze kubitangaza ko isinyishije Nshimirimana Isubayeri Pichu uyu nguyu nawe akaba ari umushingantahe wamaze kubasinyira ikipe ya Apple Football Club ndetse akaba ari n'amakuru menshi atandukanye akomeje kugenda azamuka tuzaza kurebera hamwe ibijyanye na Tadeu Luanga na amaze kuba asinya amasezerano angana iki igihe kirangana gute muri rusange kabisa turaza kuba tubirebera hamwe ese n'ibiki biri muri clause z'aba bakinnyi bombi bamaze kuba basinyira ekipe ya Apple Football Club turaza no kurebera hamwe ibijyanye na deal ya Milton Karisa Apple FC nireba nabi irarjyaga papu uyu muzinga iragerwa n'ikipe yageze mu mugi kabisa kariki bia iri mu mugi ishora gutera gapapo ekipe ya Apple Football Club muri ikano okanya kabisa twibaza kuti biraza kuba birangira gute ibijyanye n'izi transfer ziri kuvuza ubuhuha muri ekipe ya Apple Football Club kabisa icyo sabwa nabikubwiye no kugumana nanjye ugakora share like na comments kugira ngo inosho kugenda bigenda neza kabisa icyo sabwa we nabikubwiye no kugumana nanjye gumana nanjye twenjenge aya makuru ku buryo burambuye kabisa reka nkwereze ikaza ngo tuza kuhita dutinda ni ikigano cy'ama breaking gusa kuba nkugezaho nkubwira byinshi bihita andukanye muri aka kanya rero ubu tuvugana nkuko mwamaze kuba muyibona ku ifoto uwitwa Dani Ndikumana amaze kuba asinyira amasezerano y'imyaka ibiri ekipe ya Apple Football Club muri kumubona hamwe na afande CDS yaho yana agri CDS uyu nguyu ni Lieutenant Colonel Richard Karasira uyu nguyu afande rero akaba amaze guterekesha umukono ku masezerano na Ndikumana Dani uyu nguyu akaba sanswe ari umukinnyi wakinaga ikipe ya Rukinzo Football Club rero uyu musore waba byavuzwe ko azacyara ikipe y'igihugu Amavubi yamaze kwaterika umukono ku masezerano y'imyaka ibiri ari muri ekipe ya Apple Football Club bivuze ko ari abasana barundi babiri bamaze kuba basinyira ikipe ya Apple Football Club ndetse akaba ari ibintu bikomeje kugenda biba uryoye by'umwe ku muri no ekipe Dani Ndikumana ashobora gukina imyanya itandukanye ashobora gukina karindwi gakina cumi na rimwe ndetse akaba yakina nka nimero icumi birumvikana ni Apple Football Club yungutse imyanya mishya ndetse yungutse umukinnyi uri Polivara cyangwa se umukinnyi ushobora gukina imyanya irenze umwe mu kibuga akabisa aka kanya ni nako kandi ku isaha ya saa tatu kuri uyu munsi ku isaha ya saa tatu z'amanywa nibwo bamaze kuba batangaza uwitwa Tadeu Luanga uyu nguyu akaba ari umugande wakiniraga ekipe ya Arita Sora 7 yo mu gihugu cya Djibouti uyu mugabo rero Tadeu Luanga kamaze kuba asinyira ekipe ya Apple Football Club n'amasezerano y'imyaka ibiri uyu nguyu akaba azageza muri 2025 agiye ekipe ya Apple Football Club n'adiyonetse Tadeu Luanga rero asanzwe akina nka deep central defensive midfielder cyangwa se agakina nka nimero gatandatu w'ubirumvika ni nimero umukinnyi wa mukinnyi usa n'ukina zone niyo mpamvu bazanye Ismail Pitch kugira ngo nabo nze nkubwire
ibyo bazajya ava akinana kabisa rero uyu nguyu bamwita Babatade Ruwanga nawe araza kuba ari umukinnyi wa PFC ndetse byamaze no kuba officiel nkuko nawe uri kwibona ku ifoto ari kumwe na Afan CDA bafande Richard Class rako se CDS kari kunza umutwe cyane banza ruko mwemera cyane bityo rero twamaze kuba twambuka sasa bamwita Nshimiri bara Isumayeri Pichu nawe uyu mufandi mwakenaga ikipe ya Kiyovu Sports amaze kuba turi kumukora ku masezerano n'imyaka ibiri ari muri ekipe ya Aperi Football Club kabisa yungu Pichu akaba agomba kumara imyaka ibiri ari gukina ikipe ya Aperi FC nyuma yo kugira yo gupassinga medical test cyangwa se gutsinda ikizamini cy'ubuzima yungu yamaze kuba atangazwa nawe nk'umukinnyi wa Aperi Football Club nawe ngira ngo uri kubibona ku ifoto kabisa ibintu bishobora kugenda bigenda neza mwabibonye cyane mwabanje kubona Tadeu Ruwanga mumaze kubona Danny Kumana gusa mbere yabyo byose Pichu akina imyanya itandukanye akina muri defense centrale agakina umukinnyi nka Piego cyangwa se umukinnyi ukina ago ukina kuri côté gauche ndetse cyase agakina nka numero 6 central defensive midfielder ukomeye cyane rero akaba ariko yakinaga muri equipe ya Kiyovu Sport uyu nguye ashobora no gukina nka numero 8 ashobora gukina zone zitandukanye mu kibuga ariko akantu gato ndetse n'inamakuru angezo ndetse n'amakuru naherekare numva mu matwi cyane no kuwitwa Milton Kalisa ashobora kwerekeza muri ekipe ya Kiyovu Sport aho kwerekeza muri ekipe ya Aperi Football Club nkuko byari biteganyijwe ndetse nkuko amakuru yagiye agihanze natwe twa breakings aya makuru ko Milton Kalisa ashobora kwerekeza mu ekipe ya Kiyovu Sport andi makuru nanone nuko ekipe ya Aperi Football Club iri mu kibazo bikomeye cyane ndetse no kwibaza byinshi bitandukanye ku bakinnyi babiri bivugwa ko umwe muri bo ari kwanga gusinya gusa ntiharamenyekana ngo ninde uri kwanga gusinya bitewe nuko hari amakipe menshi atangiye kugenda abamwifuza hagati ya rutahizamu Victoro Mbowama ndetse n'umudefanseri Kadianga Ngwesi Ndasi Denis Nguyu nawe akaba ari umunyakameruni mu gihe Victoro Mbowama ari umunyaligeria amakuru angera aravuga ko aba bakinnyi bashobora umwe muri bo ashobora kudakina ikipe ya Aperi Football Club bitewe nuko asa n'uwatangiye kugorana gusinyira ino ekipe ya Aperi Football Club inyuma ko Aperi Bokrebe komeje kugenda itangaza umusubirizo ndetse ikanatangaza abakinnyi ku buryo bugiye butandukanye akaba ari byinshi tuza kugenda dukurikirana kugira ngo turebere hamwe transfer ziri mu kuvuga muri ekipe ya Aperi Football Club wowe icyo usabwa nabikubwiye nuko ubugumana nanjye kugumana nanjye ubuteka nuko ara subscribe kugira ngo nawe ugende ubona byinshi bitandukanye ndetse tugende twenjoyinga football cyangwa se tugende twenjoyinga umupira w'amaguru ndetse na transfer ziri kugenda zivugwa ndetse na transfer zigezweho muri kano kanya icyo usabwa nyine ni ukugumara rage kugira ngo ibirusheho kugenda bigera neza ndetse twenjoyinge football yewe tunenjoyinge transfer news yaba muri ekipe ya Rayon Sports ndetse n'ekipe ya Aperi Football Club kugira ngo ibintu birusheho kugenda bigenda neza gatanu kuri kanyenzi kako kabisa ibintu birusheho kugenda bigenda neza cyane eka abisa byo ngibyo rero biri kuvugwa muri ekipe ya Aperi Football Club ayindi kubarebera se nta yindi transfer ishobora kuba incitse ko muri aka kanya ndi gukora aya makuru ndetse aka kanya n'abakoreraga aya makuru atarabageraho hari igihe byashoboka ko Aperi Football Club bamaze gusinyisha undi mukinnyi ndi kubicisha ku mbuga nkoranyambaga zayo kambanze mbacekingire mbere yuko nsohoka ndi kubona abakinnyi bariho aribo bakiriho rero reka mbabwire nti dore mu zindi breaking news tuza kubabwira by'umwihariko ziri kuvuga muri ekipe ya Aperi Football Club dore ko ari nayo benshi mukeneye kumenya amakuru agendanye n'uko yasubiye kuri politique yo gukinisha aba akinnyi baba anya amahanga ibyo ngibyo rero cyo usabwa kumara nange kugira ngo ujye ubona amakuru menshi agiye atandukanye agezweho muri ekipe yanjye ya Mukandagira ikibuga cy'ikasa imitu tukomeza ugubuke neza nizere ko ibintu bishobora kugenda bigenda neza ndetse nizere ko waryoye n'amakuru ariko nyacaka comment zawe ndetse akomeye zanyu kugira ngo mumbwire ese ibintu bikorwe bite se duhindure iki kuko ibintu birushaho kugenda abigena neza akomeza ugubwe neza duhure mu yandi bakuru yacu ata isi sports reporter media kiri twa Jean-Pierre Mukama.